sira emable ataje sitangiriro cha uziherezo gusa tawe uzagukungura amen amen haleluya shitani shitani we shitani shitani we tawe uzagukungura ije sitama kandore cherura Ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uriwe wibagirwa bagufashije utubiba mu munyangire shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukungura ije sitama kandore cherura utangiza gafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi ukoresha igitugu utubiba mu bwoba ucecekesha rubanda shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukungura ije sitama kandore cherura mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako nari ntangije aka karirimbo kumuvandimwe Karasira Aimable uzaramba aka karimbo rero karavuga ukuri nyine kakavuga ukuri kwamye ko nta muntu wakumbura shetani kubira ko shetani niyo iteza abantu amagorwa indwara niyo yazanye urupfu niyo yazanye ibibazo by'ubukene niyo yazanye intambara niyo yazanye umwiryane mu bantu shetano niyo yazanye urwikekwe rero urumva ko mu byukuri nta muntu nta mukizwa nta musilamu nta mubudiste ashobora gukumbura shetani burya umuntu akumbura uwe ari kure yahoraga yifuza ko yamuba hambavu iyo rero ikirere cyangwa se ibihe bibatandukanije urakumbura ariko rero shetani iyo se wibi byose nta muntu ashobora kuyikumbura Karasira rero shetani avuga irasobanutse kandi irumvikana we yarayibonye kandi natwe turayibona ni shetani yazanye ako kandoyi izana gafuni izana ubukinduzi gukindura ni jambo rikomeye kandi jambo rifite insobanuro mu kinyarwanda gukindura ni nko reka mvuge nk'urugero nko gufata umuntu w'inzira karengane umuntu akiri mutoya umuntu abantu bose bifuzaga umuntu biboneka ko no mu myaka yiwe ibyo gupfa bitari mu umuntu rero apfuye akenshi abantu baravuga ngo arakindutse iyo ari igikenya ari wa wundi wigeza bugingo niho bavuga ngo arakenyutse gukindura umuntu rero ni ugutwara umuntu w'inzira karengane niko mako nisigurira kandi niko mbyumva mu byiyumviro byanjye Karasira rero ibingi barabivuga kubera ko afite impamvu afite amakuru
nyamakuru amakuru ava ku isoko isoko idatovye ni amakuru avana ko se na nyina na mushiki wiwe bishwe niyo shetani ubwo yari maze kuva ngo ibyicaro bya shetani ibirindiro bya shetani biteye amatako mu Kigali muri Kigali y'u Rwanda shetani rimaze kwatera amatako nibwo nyina wa Karasira aho yakora muri izo za muri iyo miryango idahara n'imiryango itagengwa na leta muri antunga iyo miryango kama ni HCR kama ni Croix Rouge kama ni Medecins Sans Frontières ntabwo ngomba kudoma urutoki kuko ndabyibuka neza kubira ko yarabivuze muranyibutsa nuko mama were kubira ko yarazi kuvuga icyo kinyamazuru cy'urufaransa izo nkotanyi rero zibonye ko ari kuvugana nabo bazungu bagize bati ahangaha nitwebwe ari kuvuga mwibuka wa mugani cya gitekerezo cya Joriji inkoko ikoroye gatoya ati ubwo wambonye ugomba kuvuga ko ari jewe namenye amavuta nuko ite Joriji ngo ayitera igisu ati ntuze kubivuga urumva rero ko na FPL niko byagenze ati ubwo nyina wa Karasira avuga igifaransa yamaze kubivuga ko twari mbuye abantu ko twisha abantu reka nawe kuba ari umututsikazi ntacyo bivuze reka dukureho kwisi ejo ataza akatwambika ibara nuko rero se wiwe nawe agiye kubaza ati ko nabuze umuntu nawe ati warabimenye ko umuntu wawe yishwe nawe ejo utaza kutuvuga reka rero nawe tukwerekeze aho twamerekeje Karasira rero iyi shetani yarayibonye yahuye nayo kandi n'uyu munsi ahanganye nayo icyo nizera nuko azayitsinda kumugaragara izuba riva kandi akomeje kuyambika ubusa isi yose ibona isi yose ikanuye ubwo rero iyi shetani mbabwira ni shetani mu byukuri ntabwo ushobora kuvuga ko FPL ari umugambwe FPL si umuhari FPL si dini FPL ni shetani yiteretse mu Rwanda ubundi ikora ibara uyu munsi rero nahisemo aka karimbo ka Karasira umuvandimwe wanjye umushuti wanjye mu buzima bwatambutse ndetse n'ubu buzima naho tudashobora guhura ariko umubabaro Karasira arimo nshobora kuwumva nshobora kuyumvira nshobora kureba n'amaso y'umutima nkabibona uyu munsi rero nabateguriye ijambo rivuga ngo mu minsi iri imbere umuntu azavuga ijambo FPL azafungwa cyangwa atwagwe mu bitaro by'abaganga b'inzobere babandi batari babandi bindera babanze bare ko umuntu atari umusazi barebe ko umuntu yabakomeye cyangwa adakomeye mu mutwe tikubera iki FPL niwo mugambwe cyangwa se niyo shetani ya mbere nibwo buyobozi bwa mbere niyo leta ya mbere ku isi y'Imana yikoreye genocide ku giti cyayo yarangiza igasemerera ikavuza agasaku ati reka hano mudutabare hano abantu bamaze abantu ari maze kubikora isi irabyumva kuri aba bagashaka buhake aba barengerazuba nkuko nama mbita ubundi baraza bajya mu mugambi nyine wo kwabira Afrika na Congo nubwo butunzi ayo madini ayo mabuye y'agaciro ari mu butaka bwa Congo nuko rero byagenze ikiraro kiba kibonetse iwacu ariko iyo shetani nyine FPL ariyo yakoze ibara ibyo simbisubiramo uri umunyarwanda uri umunyafurika ibyo ngivyo urabizi ndagira rero mu minsi iri imbere umuntu uzavuga ijambo FPL ngo rya barisobanura irindi jambo bazakora ati uravuga FPL yo mu Rwanda cyangwa uravuga FPL urundi ruganda uravuga FPL ikindi kintu ibi bintu hari umuntu adashobora kubyumva ariko bizabaho kandi biri kuza kubera ko amabi ya FPL ibyaha bya FPL birenze ibindi byaha byabayeho ku isi aho umuntu ashobora kwemera ko nyina na nyinakuru sewiwe na sewabo bapfa ariko kugira ngo yicare kuri iyo ntebe nawe yitwe umutegetsi kugira ngo yikubire ibyiza yikubire ibintu umutungo amamodoka ubutaka n'ibindi byinshi cyane abantu bifuza kuri iyi si ibi rero ndabivuga kubera ko mu minsi iri kuza kandi yihuse ibya FPL byose
bigiye kujya hagaragara na yarusha ya kabiri ndabona yahumuye nta wayiyumviraga ariko uko mbona aba bazungu ndabona ko nta handi bishya bishira kubera ko bizarangirira mu nkiko ikindi nuko FPL nshobora kuyigereranya n'ikindi gikoko hari ikindi gikoko ngo kitwa dinosoro cyangwa se dinosoro abazi dinosoro ni igikoko cyabayeho barabivuga ko ni igikoko cyari kimeze ukuntu kikigome gifite umutima w'ishetani igikoko cyahura n'ibyo gihuye byose kigakuraho kigakubita kandi cyari gifise amagufa yacyo ntabwo yari amagufa nk'aya ngaya tubona amagufa yacyo yari amagufa akoze mu byuma amagufa akomye ukuntu gikubise nyine cyakubitaga amatoni ibyo gihuye cyose byose cyarakacanga ibindi kikaribata ibindi kikonona kikagira ibyifundigira ibivuzo kikigira atari uko gishonje atari uko cyanyagiwe atari uko cyabuze ibyo kurya ahubwo icyo gikoko niko cyari kiremye niyo shetani rero iyo FPL iyo FPL rero mbabwiza ukuri ko nayo niko iteye FPL irica FPL irasahura FPL ntireba umwana ntireba umuntu mukuru ntireba umutama ntireba umutamakazi FPL ibyayo ni ukwica muri yo harimo kwica ibi rero nkabona aho bishyabishira ko FPL zava nkuko ibyo bikoko nababwiye byavuyeho kubera ko baravuga ngo kubera ngo ubwi bwabyo ngo hariho ngo ibibuye byakorotse mu ijuru ngo kumbure ni Imana yabirungitse ngo ibiraza ibyo bibuye nyine ngo bigwa ngo muri parike aho byahora biba ibyo bikoko ngo birabihitana ngo aho byagwe mbere ngo hacitse ngo icyobo kinini cyane murantunga Jesse nari impari ariko abantu bari muri Amerika no mu Buraya murabona ko n'utuntu tw'amafilime n'amavideo bakunda gushyira ku mashini ya televiziyo y'abana babigisha ibyo bikoko ko byabayeho kandi ko byakora ibara ko byari bibi niyumvira rero ati niba atari ukuri rero bitarabayeho ngira ngo n'umugani bari bari guca ko FPL ari ubwo rukoko rwica ibyo rusanze byose rugasiribanga abato n'abakuru mbere murabona ko namazu ugo rukoko ruri mu Rwanda rurabomora abapfuye rurazura abana b'imfubyi rurafunga rurica abandi bana bagasigara bonyene ababyeyi bishwe cyangwa bafunze urumva ko rero urwo rukoko nta rundi bavugaga ugo rwa dinezo ni ugo ngugo rwa FPL muri iminsi rero uvuze ngo ugo rukoko mwahuye cyangwa se haraho warubonye wumvise barubonye bakwita umusazi kubera ko bazi neza ko ugo runtu ngo Imana yarukuyeho irimbura aho gwahoze hanyuma rero ngo isi iratekana ko gwari gwaramaze ibiremwa ari byo ngiraye nyana FPL rero kubera ko iyi FPL mu minsi iri imbere ngira ngo hari ibyo isi iziyumvira nk'umunsi mpuzamakungu wahariwe kurwanya ishimutwa uwo munsi uzajyaho kubera icyo kintu cya FPL ngira ngo munsi niba uriho bazawusubiraho bavuge ko FPL ari ya mbere ishimuta abantu umunsi mpuzamakungu wahariwe agateka k'abanyororo ngira ngo umunsi uzajyaho kubera ko FPL yakoze ibara aho ifukura umwobo igashyiramo abantu ngo irabafunze kandi bakatiye imyaka FPL rero ntabwo nshobora kwivuga ngo nyirangize icyo nababwira kimwe nuko ibyabo ari amangetengete reka rero mbumvishe aka karimbo k'umuvandimwe ubundi nduge ku ngingo ya kabiri nayo itari buze guteba Nawe uzagukumbura
igipindi ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uriwe wibagirwa bagufashije utubiba mu munyangire shitani shitani we shitani shitani we nawe uzagukumbura wigeze ntama kangurikirura nawe uzagukumbura nawe uzagukumbura watangije akandu utangiza agafuni utugira imfubyi utugira abapfakazi Karasira rero arabisubiramo ukuri kwamye nta kundi yabivuga kandi yarabitondeye asanga nyene namabi yabo nta kundi yayita atarukubita amashitani kandi koko ngo namwijuru nyine ngo shetani yabayeho rero bayijugunye mwisi urabona imyaka yamaze irangije iriyungunganya yicera mu Rwanda ngo nabategetse ku ngako rero nagatekerezo kamako ariko jeyo bavuze shetani nyine numva kuri indirimbo ya Karasira ikindi ngahita mbinganya na FPL reka rero nje ku ngingo ya kabiri aho ngomba kuvuga kuri ibi bintu bya FPL shetani nyine ko akenshi yama yacyoje abaturage ikababuza aho batura ikababuza icyo bakora ikababuza uburaro n'uburamuko kubera ko FPL ibyayo ni ikinyoma gusa FPL yakira imfashanyo zitandukanye igasinya ko igiye gufasha abaturage ko na muturage azongera kuburara abaturage bose bakenye impuzu imyenda ko igiye kubagura imyenda abaturage bose ko bagiye gusakaza amabati n'amategura abaturage bose ko barara mu nzu y'amatafari abaturage bose ko nta ngorane bazavuzwa kuri gusa FPL bakabika mu mifuka yabo ubundi rero ibihe byagira ati ni muterere tugure impuzankano z'ababa menja babadaso babandi babanyirondo ati coga mu yabaye ati ni muteri irangi amahera irangi tware yabahaye ni ayandi baduhaye ati kandi muzemangiko twabahaye amahera yahe yokajya ati nimukubure imihanda mugire neza kubera ko twavuze ko amahera baduhaye arayo gukora ibyo bikorwa ati kandi tware yabahaye abaturage nabo rero bakiruka nkabagahangayika imisoro ibikini bicibagakora ibyo bintu kubera ko FPL ijya kubasabisha yarangiza amahera bakayagabana bagajya mu mifuka yabo ubundi ayandi bakayakoresha ngo bari guhiga bamako nabandi bameze nkamako ubundi rero abene gihugu bakahagwa munyumvire rero iki kiganiro cy'abagabo ibyo bari guhomvomva hangaha nibyo byatumye nibaza iki kintu bitacogamo niba ari agahinda niba ari agakiza ku banyarwanda turaje tubirebe nibwira ko iyi nama ari n'umwanya mwiza wo kugira ngo wabo umujyi wa Kigali rura minisiteri y'ibikorwa remezo bafite inshingano ya transport mu nshingano zabo kugira banarebe niba hari ukuntu bavugurura public transport yuko ubundi n'ubusanzwe si ngombwa ko abantu bose bageza za private transport kubera ko ni nabyo bituma za mutayaje traffic abantu bakirwa akazi kubera ko abantu public transport iba itari efficient cyangwa bitameze neza kugira ngo icyo muri cya kibazo nkeka ko uyu nawo waba umwanya mwiza wo kugira ngo nako nyuma kwisuzume n'abafite inshingano mu bijyanye na transport banareba niba public transport ishobora gutezwa imbere nakoze cyane societe civile byanga bikunda bifite kwibona kuko haba hari ibivugwa mu baturage ubwo nibyo jwi tuba tugira ngo twumve abwana merare muri studio zacu tubaha ikaze nagira ngo mbabaze nti ese mwishimira ibimaze gukorwa bigeze hehe muri rusange mutubwire ibyakozwe kugira ngo tumenye ishusho muri rusange y'imyiteguro aho yabigeze
mu kwitegura iyi nama y'abayobozi b'ibihugu na za guverinoma bakoresha ururimi rw'icyongereza izwi nka CHOGM umujyi wa Kigali hamwe n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye hari imirimo myinshi yakozwe ariko iyo mirimo myinshi yakozwe n'ubundi ituruna kuri ya siroga y'umujyi wa Kigali ari nabyo duhora iteka dukangurira abanyamujyi isuku umutekano umurimo unoze kandi wihuse hari ibikorwa remezo byubatswe ibyo bikorwa remezo biba bigomba kuba binogeye abanyamujyi ndetse n'abagenda umujyi muri rusange ibyo bikorwa remezo bikaba bifite isuku bikaba ntawe biheza mu kubikoresha ariko kandi nanone ni ruhande rwabyo ibikorwa by'abaturage bihari nabyo bikaba bifite isuku biboneye binogeye bibereye umujyi ikindi nanone nari mvuze He muranyihanganira kubera iyo diskuru yanteye ikirungurira yanteye malaria intera indwara ndashobora gusigura uko nimeze ngira ngo ni seleri ariko kandi namwe munyumvire ati rero kubera ko tuzadufite abantu benshi cyane bitabiriyo nama ati imodoka z'abantu zigomba kuva mu ibarabara ubundi hakajyamo public transport public transport ngira ngo mu Rwanda ntikibaho kubera ko hariho abikubiye amasoko mwumve bwa bujura mwumve bwa busuma bwa FPR ati ahanga hari wagiye guyo public transport simbizi niba za bus za on Tracom zigikora cyangwa se amabisi ya leta yandi atwara abene gihugu atarindiriye kubagora atari zazindi za bene Kagame na Kagame n'umuryango we cyangwa se ibyo bifi binini bindi kubira ko niba bibaye uko nguko akaba atari public transport ngira ngo yakagombye kuba ari byo abene gihugu bose atarwa ngo n'umuntu umwe yafashe iryo soko araryikubira arangije ubundi ashyiraho ibiciro agena abagomba kujya muri iyo modoka uko basa nuko bateye ngiyo public transport yo muri FPR ukwimeze public transport abari hano muri America muzi izi bisi za metro murabizi neza ko zitwara zifite aho zihagarara zifite igiciro cy'amabasi aho ku isaha wishyura ngahe ibyo byose turabibona ahande uko public transport ikora kandi yubahiriza amasaha ikubaha abene gihugu ikubaha abamugaye ikubaha abatama ikubaha umuntu wese mu rwego rwiwe hariya rero ni iki bashatse gukora bashatse kwegezayo imodoka zose z'abandi bantu baba taximeni babandi batwara abunguruza abantu abo bose rero bigijweyo kugira ngo hajyeho ya masoko yabo za basi zabo nuko ngo zizatwara ari abo bantu kubera ko sinimvira ko abo bantu bazo komotse mu hugu bitandukanye bakene izo bus bazo bafite special transport ariko ngira ngo abo ngabo bandi rero abene gihugu bandi urumva ko nta muntu azaba yemere kunyuza imodoka yiwe mu ibarabara awaba uri kujya hafi yaho ngaho inama zibera aho waba uri kujya hose mu gisagara nuko uzokwiyambaza izo modoka zabo bahimbiri abari zugenda mu kugira ngo bakorere amahera iminsi rero iyo nama izomara urumva ko bazaba kuyemwa yabo niyo migambi ntabwo ari kuvuga ngo izo za traffic bavuga ngo biki n'ibiki oya ahubwo no kugira ngo za modoka zabo zazindi mwumva binjiza buri munsi nta musoro zizakorere amafaranga abandi namwe izanyo mubike munyegeze kure kandi nijya mu ibarabara nyine bazoyiguhereza haheze imyaka ijana kuko ntibazoba bakiriho abo ngabo ndababwira ngo bari kubyina basezera urumva ko rero buri munsi wose uko bukene uko bwijebo icyabo no gukuramo ayabo ubwo rero nta kindi kintu navuga ku bijyanye n'ibyo ngibyo numvise iby'imyiteguro ndeba ubuko ngo batiza abene gihugu ngo aho basasa naho barara ngo bafotore ubundi berekane ko mu Rwanda ngo imfashanyo zose bahabwa z'abaturage zibageraho ariko n'amafoto gusa ubundi ibyo wifotoranije
ifoto irangiye barakubwira ati dusubize rero twari turi kugutiza ngo ugire ka certificate. Urumva rero FPL usibye no kuba ijetani ninguje sininguje ni abahimbiri sinabahimbiri sinzi ko nabita ningegera siningegera murandondera izina ejo muzori nyandikire aho ngaho muri chat FPL nubugesera FPL sabantu. Urumva ko rero Karasira yababoneye izina ababwira ko ari amashetani. Reka rero mbasezere kandi mbasezeze aka karirimbo ka Karasira n'indo nka karyo tuzongera murakoze mugire amahoro Imana ho muhengamiye mwari kumwe n'umukunzi wanyu Mako bye.